umudamu yambonye hibyo ambona ho ubunyangamugayo ambona ho ubuseriye we yumva ko nazamubira umugabo cyo ni cyambere ako nyanya ifite gahunda yange yo gushaka umuntu uzandemera zakuremera eh kundemera ubusiro bwa ndi hasi eh kundemera se bibira abantu arabati uramukuga ne wandemera akora muri banje hari ahembwa ubudesa azaba yishyura iyo nzu nanje ndaho ngaho nsiraguringa urukumva nza niga umugabo ngigira dendo ariko ntishyuye inzu eh hano hanze abenshi bashaka babaremera ariko ngiye mu buzima bwanje nkunda kuba nakwigira buriya wa mu buzima bwanje namye nekereza ko ngeze mu nzira imikaro igipangu cyiza nkagera nkashakwa n'umugabo ufite imodoka igihe cyose mu mutwe wanjye natekerezaga ko umugabo azansuzugura cyangwa se ko azabinyurira ko ntacyo nshoboye rero niyo mpamvu rero mu buzima bwanjye kuko nabonaga benshi babijemo bakabiririramo bakagira gahinda bakabigiramo gahinda nge rero bituma rero erega biranoroshye nuko ahubwo abakobwa ari bo babiremereza nibo barimo bariyicira ejo hazaza ubundi ntabwo cyuti bakunzi ba Vision TV twongeye turabasuhuje tubifurije ibihe byiza aho muri mudukurikira mwese murazi neza ko tugenda dutegura ibiganiro byiza kandi bitandukanye tukabashakira abantu bafite ibyo babungura byinshi rero hari ubuzima uyu munsi uri kunyuramo undi muntu yamaze kubucamo turagira tukamukuzanira akakubwira aho yanyuze hari intambara urwana no munsi hari abamaze kuzirwana bo bakarazitsinda rero tugenda tubufata abantu nkabo ngabo bo muri bo bafite ubutunzi ariko bushobora kugira icyo bwamarira abandi badukurikira reka dushimira abanyarwanda rero badukurikira bari hirya no hino mu Rwanda bari hanze y'igihugu mu diaspora tano kare tunashimira inshuti zacu z'abarundi zigera zidukurikira nitwa Ismail Kayishema kuri kamera dufite mu kameramani w'umuhanga cyane ugenda tugezaho ishusho nziza high definition witwa Théogène rero imbere yanjye dufite abatumirwa nkuko muri ko bubona ni couple rero mu kinyarwanda ravuga ngo nta bagenda n'abataziranye reka tubahereze ikaze batangire bibwira dukurikiye kuri Vision TV kandi nzi neza ko n'ubutunzi buri muri bo buraza kugira ikindi kintu buri buze kutwungura buraza kutwubaka tubahaye ikaze bashyitsi beza murakoze ni nkuko maze kumenyera ni Pastor Joel prophète umuhanuzi ni ibintu tubivuze gutya barabati wavuze pasteur gusa murabisobanura nyi ntago nkiri umushumba abantu babiri 10-20 ndi mpuzamahanga iyo ntumiwe rero nkaje Bugande ntago ngenda nk'umushumba ngenda nk'umuhanuzi ugiye guhanura abagande ugiye kubahanura iyo ngiye muri ndani muri Kenya ngenda nk'umuhanuzi ugiye guhanura abanyakenya niyo mpamvu rero uzabikurikire iyo ndenze itorero mba mfite nani ubuhanuzi mbo kandi sindobanura ku idini ngewe urya kajya bazumwe muti papsteri abafite abantu bagiye biwe bahoraho buri cyumweru ako muhanuzi we ntabwo agira idini nibibwira abantu we umuntu wese bahuye imana ikamubwira aravuga byamenye ibintu bibiri kuvuga ngo abantu barihangije kwigira abahanuzi nibyo harahari ariko nabwo dufite ibihamya birenga kimwe ko twahamagawe n'Imana nibibwira abantu ntabwo ari utangiriye hangaha kuri aya macano tubita kwabitangiye kera ahubwo nta nibibaho sasa kumuntu aze kwicano kwizabaho cano tugira imana tubona ziraje tubati turungutse kwa ruka n'amasoko kwatangira mu masoko tuvuga mu masoko tujya mu masoko tuvuga ubutumwa tukava mu masoko tugakoma ku bipango by'abantu abatwirukana abatwakira dufite ubutumwa dushyira iki abantu b'imana tuzabusakaza ntituzazima tuzabwira abantu inkuru nziza kuza dupfuye ndambira abantu mwe pasta ngo muzazima tuzima ntawe kiza nshano nta washanye nta nuzanzimya biravuga ngo nimugera ku musozo umwe ntibamwemere muzaje no kuwundi nibwo niyo ko nubwo ko nirimo tutarenga imipaka ariko kwa nubu video tubufata ubu video ku ma telefone yacu tukabwoheza bagatembera kugira ngo message y'abakozi b'Imana igere kure nubwo tugeze aha ngaha rero tuzaniye abantu nabyita nibifite akamaro niyo mpamvu nge ntabwo mfa kujya kugira ahantu hose habonetse ndabanga perezi yo cano kamenya ko nica n'ijyana abantu mu ijuru ijyana abantu mu kugira ngo tugire ikintu kwa kw'abanyarwanda hari uko duhumba tugahomba amafaranga tugahomba n'umwanya tukatya n'ibintu bitaribwa
tugiye kwakira ibigo ari kuvuze umunyamakuru ubu tugiye kwakira ibintu bifite akamaro noneho agufata agahoma amafaranga yiwe ari ukanda YouTube uwo ni uwa mbere agahumba n'umwanya wiwe yafashe yumva ibintu urabona ngo ngende umutinganyi ndi iki bira ntacyo bimaze umva kambisubiremo kambibwiye n'abantu bose byumva byumve n'umuntu bikanda akabikurikira ngo ngende umutinganyi ndi iki nta kintu byungura umuryango nyarwanda mbivuze nk'umuhanuzi ahubwo shize umuntu bitangaza ahubwo umuntu byabwe akabwiye bati ubisengere bicike umuntu akaza ati ngende umutinganyi ngewe ngende umudayimoni habyitangarise ngende umudayimoni nta kujya dufasha murakoze entuye ku ruyenzi non basi bafite bishenyi mfite abana batatu b'abahungu mfite undi wa kane mwita Mirako Baby ari mu nda namaze kumwakira impano mwise Mirako Baby urumva ko uwa mbere ni umuhungu wa kabiri ni umuhungu wati ni umuhungu mbaye nkubaza mama ati zeyuka ati namwe nababyeye muri abahungu gusa ndavuga ati amajya yambwiye kera ngo urabizi ngo gukira kwacu biri kure ngo ujya mu baramukiye murabwo biragoye mwavutse mu buzima bukomeye nta n'uyu wanyu watuze ritokoma ndambwiye ati imizimu iwanyu ndayifata nyishagama mu nyina la Yesu ndayitwice tuzakira mwene mama zatunga imodoka nanjye nzatunga iyindi nzakira niyo mpamvu ngira mwebwe abantu ngo umuntu wese ushaka kugira ngo agere ku rwego rwiwe hari ibyo abanza guhambira mwene mama ndusha ubuzima ariko nabyita Imana ishimwe kubera kwahambire karande yo mu biryango bati mama ibyo uvuze bivuga uvuya tubabanya mugisha rero murakoze Imana ibaho umugisha nanjye nitwa Pasteur Kirezi Marie Claudine nkaba ndi umumama nazanye n'umutware wanjye kugira ngo dufashe abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga baba bagiye badukurikiranye hari inzira nini cyane y'ubuzima tuba twaragiye ducamo ariko tuyicamo turi kumwe na Kristo iyo nzira rero Kristo akaza akoroshya umusonga akawugabanya ndetse akanageza n'igihe akawukuraho hari ababa rero bari guca muri ibyo bihe bakumva ko bagwishije ishyano bakumva ko bapfuye ndetse njya numva ngo hari n'abajya ngo bakimanika bakiyahura kubera ubuzima nta kintu na kimwe cyatuma wiyambura ubuzima ariko umuntu udafite Kristo nyine arabwiyambura kubera ko ntago bafite ikizamurengera twebwe rero turahangaha kugira ngo twubake iyo mitima kandi duteze imbere igihugu cyacu ndetse n'abandi bose badukurikirana nababwiye ko ndi umumama mfite abana batatu nkuko umushumba maze kubivuga abahungu batatu n'undi umukobwa Imana igiye kuduha umugisha ugiye kuza mu kundi kwezi gutaha Imana ibaho umugisha turi kumwe na famiye ya Pastor Joel na Pastor Ikirezi Claudine turabishimiye tubahaye ikaze njyewe narebye ubuhamya bwanyu biranshimisha cyane buriya nkunda abantu bavuga ibintu biri kubaturukamo ariko bari no kubivifa sinzi ukuntu ndibivuge babigaragaza niba muraseka mukishima ukabona murakeye undi pastor akenshi hari umuntu utanga ubuhamya bw'ibyanyuze mu rwego yarabivuye ariko kabana n'undi hacyabiri mu yakunze isura mwebwe ibyishimo bituruka hehe ibyishimo bya mbere twi nta mushiha niyo mpamvu niyo sengera umuntu ngiyewe mu bwati biremwe nona kwera kwizera urabona nimba twaravuye kuri tape yaho umuntu ashobora gucumbikirwa mu nziva inzu y'ibyondo inzu idafite gahunda bakwita imbwa muri iyo nzu bakwita imbobo ukagira mu nzu nziza uhita ubona Imana wiri kuri hafi yawe nano ntago ngira abanzi ahubwo abashaka kuba abanzi nibo bafite ikibazo ngiyewe nta mwanzi mfite ariko mwembe bati banyarwanda mwese ndabakunda ndabashimira nuwakwifuza kugira ngo ambere umwanzi nyizamubera umukunzi kuko burya iyo uri umuntu Imana yagiriye neza wa munezero umva handi ukomoka icya mbere mfite Kristo ndavuga ati nimara napfuye mfite aho nzajya umva rero hari umuririmbyi w'umuhanzi wavuze ngo iyo ndirimba indirimbo yise ndirimba bisanzwe ariko iyo ndirimba indirimbo y'Imana arufa rwirangira numva ari umuntu kuririmbira ewabyo amen ubufishi yabivuze yabivuze biri kwakira ibintu none rero nange iyo ndi kuvuga ibi bintu ndi kuvuga ngo ni Imana
yangiriye gutya namwe muyikunde numva ikwishima hiri numva ikwiyongera ibiro niko nabyita gutyo kuko abantu baje baririmba cyane abakomeye bakabaririmba turabibona cyane bakaririmba abakomeye bakarabafasha mu byukuri ano nyangiye ndukumva ndi kuvugira imana yitaka kandi byo ntaka ibyo bariye ari n'uje uvuga ati ndashima imana yangiriye neza tariko hayema kandi ntako urumva hariko ako nyinda vuga ati ndashima imana yampaye ubuzima ntari kwirimo kora numva ijambo riri kugira kure niho umunyu nawe tuvuge nk'umurugero uri umunyamakuru hano iyo wakiriye pasteli wumva ari kindi wakiriye kandi ari cyo bagiye kwakira abantu iyo wakiriye umutinganyi wumva ufite ikibazo nawe nuko bazabireba ako ati ndi kubwira icyo abantu bizi twabye batingana ndikubaka igihe ni byo munyumwe abantu babyigese nubwo amaviews yabaye menshi kuko bisi bangu mu isi imperuka amaza kundi biryohera amatwi ya buza abantu benshi bakunda ibintu bidafite gahunda e benshi musi wa Yesu baramufata bombi na Baraba aho tujye guhera mwami kwije mu buhamya bombi na Baraba bafashe Yesu na Baraba Yesu amurega ngo yakijije impumyi azura bapfuye umvyo kirago noneho baraba bamushinja ngo arongora abagore ku ngufu ariba baraba adutesa autegera mu nzira habaho umusimba bazikubwa nuko ba president umwaka w'imbabazi urabyumva baravuga ati none rero abagabo babiri tujye gusoma urubanza rwabo abantu nakuza abantu bateye mu byukuri noneho ati Yesu ashira kuko yahumuye impumyi akiza abarwayi ati niko twamushinje rero n'ikindi kwitirira umwami noneho rero ti Baraba nawe turamushinja ko afite abagore ku ngufu none rero n'igihe cy'imbabazi ari Yesu na Baraba tubohore nde ati ni ubohore Baraba ariko mubohe Yesu urumva rero abantu bakeneye abo dukeneye ibidufasha ubu ngubu noneho ibidufasha ko turi mu gihe cy'ukugira ngo tugire ahantu hakomeye umunezero mfite nta handi ukomoka kandi bibwira abantu urakomoka kuko nabonye neza y'Imana haleluya rero n'ikindi umunezero mfite nuko mungiriye ikizere namwe abanyamakuru mu kampa media nkavuga nkumva ndishimye rero niyo munezi dufite nge na fame n'ikindi rero no mudayimoni w'inza yaragiye uzi umudayimoni no kwambara ikibonde ikibonde ni inkweto wagira ngo igendera irahamazi robasaka ya mama kori ya basanta igenda uzi kubona ishati yihindura ishure eshanu uhindure ko mutayera ka kwinuba ngo ariko se we none uyu munsi ndashyira wiki none mama kure none uyu munsi ndashyira wiki uzi kwamba ni umunsi umwe ndi kuzamuka kera hano mu mujyi bibiri muri bibiri nari mfite inzara nyinshi cyane mvuye kuvuga ubutumwa mfite bible noneho ngeze mu nzira namba gapira katwagurutse aha ngaha hano muri yamba noneho ngeze ahangira ahantu burya mbo sinzi niba ari inzira y'Imana nari ngiye gupfa trois jours ntarya none ahagara nkabona isi oya nta masengesho ubuzima nshuti yanjye ndarya iki hari muri bibiri hano hari hejuru hari none ndangije ngira hari none na yamba mbona inzira iranyishe mbona kaga afite ubunyobwa mu pano kirabaga mapano kiska abantu bungu baje mu mujyungu mu cyangwa bakiraga bize habaga ipano badahamaka ubunyobwa aho guhunja ndamuhunje numva buraryoshye yafite namagi mu nemu hafi ya nka ipano kase mi nanimo kabiri hamwe hari ubunyobwa ahandi hari amagi ndamuhamagara mfite bibiliya aramati wamba bane ndicara ndarije cy'icumi ndavuga ati ndarya nariya magane njya n'ubunyobwa hafi bwanga buranyakira ntegama nyine shika intege umwati wambaye amafaranga yanjye Nangwa ati mwana ihangane turebe ikimana iri bukore cyane none ngiye gupfa urumva nabonaga Kigali guruka ndamubwira ati none se wambabariye kwinzara nyishe none uwo mwanya umva mana yanyishuriye rero yabaye ngo wa mupiya wigiye gusana n'amba yera ukuruye wose uhinduka uburete hafi ngo hari polisi ku muhanda aho ngaho yera ukuruye uwo mwana aturanyishwe n'amba rwose hafi hari polisi wowe wishyize umuntu mushanyura guha imyenda iyo wishyize umuntu uritonda tumucira imyenda reba ukuntu umugenje kuko bwameze nk'ubuyo akuruye kose karigendera kose ntabwo ari umupira muzima nyine by'ukuri none polisi ati rero wa mwana we tubara amafaranga ufite banza kwanza umugurisha umugurushuri wose agenda yambaye ubusa hari uwuciye umukurubaniyeho amati biragwa mu gihumbi umupiyangirwa mu gihumbi amagi ndiye biri kugwa muri 700 umwana ati ndakuba bari igendere base ko ndigende mu busima mbayo rero hari ubusima tunyuramo tukaruka imibabaro nabaye mu nzu 40 kamperaho ngaho mu nzu 40
inzu ya mbere guya kuyambira 40 mu myaka 9 mbana na fami fata ubwo buzima nawe urwaho buri inzu n'imyaka y'ukwezi 10 ko nabyita kumwe nta bwishyu ufite uyu munsi ndi muyange nihe ntashimira imanga seka ndaseka niyo mpamwa amunezere ufite ndavana kuri Yesu nkavuva no kumugure wanje mwiza tubanye amahoro kuko ndafite umugore mwiza ibyo nakagose byose byasenyuka nyimibwira abantu ngo nujya gushaka umugore banza kwanza utekereza mu byukuri urebe ufate ishusho urebe ubanze ubaze Imana abantu bari kwirukanka akabaza nyina mama uriya mukobwa akavuga ibigo akora mama wanjye uriya mukobwa akora muri nani muri banki uriya mukobwa yarankunze no kwa mwene wacu runaka uriya mukobwa yarankunze no kwa wundi mwe kwavukiye rimwe uriya mukobwa yarankunze yavukiye Kenya umva nako ni kwakuriye kati umukunde mu bwo buryo rero urumva bigasanga icyo ngitondo bamakubaka bikibera iki agatogo niyo wagira miliyari naba miliyari udafite umugabo muzima udafite umugore muzima uzapfurira yego murakoze cyane pastor nubundi ubusanzwe muri no ministry kwibanda cyane cyane ku ngo kubera ibintu biro twabita nkari twabifata nk'ibyorezo ingo ntabwo ziri kumara kabiri niko mu kinyarwanda bavuga ziri gusenyuka vuba mu byukuri reka tubaze mama pastor urugo umuntu atangira kuritegura ryari kugira ngo ruzabe urugo ruzima urugo ubundi utangira kuritegura wenda nk'igitsina kobwa cyangwa igitsina gore urugo utangira kurutegura ukiri mutoya inzozi zawe utangira kuzitegura cyagihe muri bya byimviro by'umwana w'umukobwa igihe mama muri ku ishuri uvuga uti bamwe bavuga uti nge nzashaka umugabo w'umukire nge nzashaka umugabo umeze gutya urugo rwawe nibwo utangira kurutegura kandi naniho rupfira kuko nangi urwanje nange naruteguriye muri iyo myaka mukuru tegura muri iyo myaka ngiye mu buzima bwanjye kubera nakundaga kugenda genda ahantu henshi hagiye hatandukanye kandi nkakunda no kugenda nagize umugisha wo kugenda mu mafamiye yabaga agenda wenda agiye yubatse ayo mafamiye rero ntago nigeze nyabonamo ibintu byiza noneho babaga ari abantu bagiye bishoboye bafite ubuzima noneho ugasanga niba abantu bafite ibibazo niba abantu baryana kandi umugabo afite imodoka n'umugore afite imodoka umwe akora muri banke undi akora muri Rwanda Revenue undi akora runaka ukabona n'abantu bakomeye badafite ikibazo ariko wareba mu buzima busanzwe mu rugo rwabo ukabona nta mahoro nambarimo ukabona abana babo babuza amahoro abakozi babo babuza amahoro kugera no kumuzamu urarira imodoka n'igipangu nawe abuza amahoro uburyo rero iyo nyiri urugo adafite amahoro biraza bikagisohoka bikagera no kumuzamu noneho byarangiza no bikagera no mu kazi aho ukora ugasanga ahantu hose niyo wamutungura muri ofisi ukamusangana umujinya n'agahinda nabo yakira rero nabo akabatura agahinda ubwo rero bihera aho ngaho rero mvuga ngo umugabo mwiza n'uwubaha Imana cyo ni icya mbere mu bukobwa bwanjye ikindi cya kabiri umugabo mwiza n'uw'Imana yagize ibyiteguraho wagono wa kabiri kuko niyo wagira amamiliyoni Imana itarigeze yagutegurira yaba nk'amatizanyo ku buzima bwawe hari umuntu utizwa amafaranga miliyoni ijana akazitizwa ariko utagomba kugira ibindi bintu zikoresha ngo zibizawe ubwo rero ayo matizanyo rero ntaga gutindaho ariko iyi Imana yaguteguriye niyo waba urimo urarira mu myaka 5 ariko yarateguye ngo mu myaka 10 uriya munyamakuru azaba ari umuntu ukomeye icyo ngicyo nicyo kintu cya mbere weho mu buzima bwawe kikubaka iyo kikugezeho kandi kikubaka n'abandi nange rero aho ngani wanahereye mvuga ngo mana numfasha uzangirire neza umereze umugabo ufite ubwenge bw'Imana ndetse ufite agakiza ndetse ufiteho n'umugambi mwiza Imana ishimwe rero ko yabinkoreye Pastor nundi hari umugani mu Kinyarwanda abantu benshi bacyubakiyeho nubwo batawuvuga ariko mu by'ukuri ukabona basa nk'ahari wo bubakiye hakenshi bajya guhitamo abo bazashaka hari abo bavuga ngo amaboko atareshya ngo ntaramukanye wowe ko wari ubaye mu buzima bubi mugurana nawe yarabaye mu buzima bubi kugira twumve ko ayo maboko yareshya agomba kuramukanya cyangwa se byagenze bite kugira muhure uyu munsi mwe mubana nzambwira abantu ngo yuri mu ijambo ry'Imana ubusa gutya ahangaha harakeye iyo uri inyuma y'ijambo ubusa gutyo iyo uri mu ijambo ry'Imana ufite ejo hazaza iyo uri inyuma y'ijambo uba uri inyuma y'ijambo nyine urambaza ngo gute abona nko mwe dufite abana hano hantu nari mfite ubukire ngewe kuko ndi mu ijambo ry'Imana mbisubiremo niyo wampereza akanya tuvuge ko ntangiye ubuzima untangiriye kuri miliyoni 5 sibyo ndi umuntu ukunda indaya ndi umuntu ukunda inzoga
ntabwo nakora ahubwo najya mu businzi no mutubyiniro buri nkunjya gakena ariko iyo ufite imana igihumbi kirabara igihumbi kirabara kambira abagabo bafite ingo mbira abasore barahanga abajene igihumbi kirabara igihumbi uragipangira nk'umuta mwizoga ntihaboneke misigara ntihabonekemo na za ngufu na za redi waraje bira bintu bitwara amafaranga wabyumvishije ugize ngo murugo umugabo ushobundi wakenye baramubwira ati ntago urakena ntago kenye wowe ufite amafaranga ahubwo yirugomo yarangiye yeye sansi cyangwa gusambana byumba niyo yabuze nta murugo habonetse umuceri na kawunga abana bariye amafaranga yo kwishyura indaya niyo yabuze bari uje ngo bakene ibiryo abenshi bakina bya byubahiro ningira kwa munyamakuru aga ninde Ismaeli neta mubwira ati Ismaeli ati fata bagwa mahiri kintu mwesha urumva ko yo ngayose kugira mu bintu bifite iki bidafite umumaro burugize ngo abantu benshi corona iba turi mu rugo abenshi niyo mpamvu batarahungabanye bagize ekonomi babuze yo kwica urupfu ariko baboneye kurya ba niyo mpamvu benshi amafaranga agenda mu bintu bidafite umumaro niyo menshi rero njyewe nari mfite agakiza noneho nzi n'iki Imana yamvuzeho nk'umukozi w'Imana none nari mfite n'abantu kambivuge gutyo ugenda ugwiza abantu ugenda ugwiza imbaraga ubu ntubona nko mu rugendo ntimufite ntituziranye ubu turaziranye ubu ndwaye ntibikambeho cyakagira ikibazo ati mufashe pasiteri mushakire n'uno ari igihumbi ntayo ntabe umusazi wabinkorera ndamutse ngize ikibazo wumvishije iyo ugira imbaraga z'abantu uzabuga isinzi ikomeye cyane yasashimwe cyane rero nge ntangira kugira imbaraga z'Imana n'Imana inkundisha abantu urumva eh no nge sinagira ubutekamitwe muri ba bantu cyo ni cyambere nk'ibi byeze sige numva ngo umuhanuzi baramwishyurira inzu bakamwishyurira nuvuga ngo bakamwishyurira ngitike y'indege bakamwishyurira ibiki nabyo mbo kandiyemere ko ari byiza ariko urwego amaze kugeraho rero niyo mpamvu abantu bajya bibona nko pasteur ifite akamodoka yingendamo sibyo agata bati tibira bintu ati rishwa diyo nani ndahera mu gitondo nzunguruka hano riko saka ya bashakisha abantu ndibuze kujya mumbesha abantu bakagira ngo niye wayibona none fata imyaka 97 ndi muri uyu mu gifurere fata naba fata iyo shusho kabangize akamodoka uyu munsi nkabangize inzu fata 97 n'uwo sinyira mu muhanda mvuga no mu muhanda hari nanyiraga nga mu mugi ku iposta bakansiga ati ndi umusazi fata urumva ngo abana nahanuriye abana bakuru bo ntakiri baranyihoreye babana bwe ati muzajya hanze babana bwiye ngo muzatera imbere muzafungura amacano bwa bwana cyangwa muzatera imbere nibo bongeye kunyibuka yaba ari ibintu bisa nk'ari ukuyoragura yo ahangaha bari iwanjye hano dukora twereye ibiganiro yaba ari ibyo kuyoragura nyine akora n'umwana ndi kubyuka mu gitondo yaba arashobora yavuga ati ri muhaye ibihumbi bibiri noneho nongeye kuba metere mbaye umuhanuzi ukomeye rero madamu adakumbona namweretse ibyo mfite we yaje kunshaka mbona ambonaho iby'Imana yashyizeho ngo ati Imana irambwiye ndamuhanurira amubwira n'icyari kiri yibukaga ngo ati niki Imana imbwiye ku cafe de nyakabantu ndamubwira ati uyu mugabo ntasanzwe namwe ati kandi kini ngiye wari kimana ntako tatereka ntaramumenya mu buryo bwa fiancaye we noneho yaza yamusengere bakambona Imana niyo umuntu yakura amafaranga kubona Imana akugirira icyizere Ese shimwe cyane. Bara nk'umurugero mu minsi iri kuza ntubona turimo twatubwira abantu. Amabanki umva ubuhanuzi agiye kwifuza abantu bafite icyizere. Mu gisirikare bagiye kwifuza inyangamugayo. Murare mu buyobozi runaka bagiye kwifuza ubundi uzanarebe nta ntebe y'icyaha ibaho. Urumva uzanyereka nimba usinda nimba uzatuyobora. Ndakurahiye nta minsi wamara. Ure kuntu agakiza gafite umunyenga. Munyabakuru byumve neza uri umuntu ugiye ubyara hanze uri heze gitifu nta minsi wamara wabyumvishije cyese ubonabonye mbona nk'abagikunza abantu ariko abantu barasinziriye ariko umuntu ari kubita rapu afite abagore batanu agira byara hanze ngo Diamond sinzi amazina yawe Diamond ngo jabyariye umunyarwanda jabyariye umugana nge sinakonje kukijyamo ngitiramo kiwe ntamukunda maze kumva ko ntabwo habya bwiza afite ni discipline ntacyo navugana nawe nge mbivuze ahangaha bazabyumvira n'urukumva n'abamukunda basi mugende mu nyanga kuko burya icyo umuntu abiba nicyo asaru urukumva message nk'ubundi pasteur sibyo ntumbira hano
Ese kumva ngo nasinze ndirwa muhanda ndi kuruka. Wazonje kundamburira cano? Aya. Ti pastor abiye amafaranga yabandi yabogo gushe. Uri kumva? Wakonje kundamburira cano? Njambwira umuntu rero. Uyu mudamu yambonye hibyo. Ambona hubunyanga mugayo, ambona hubuseriye, we yumva ko nazamubira umugabo. Cyo ni cyambere. Ariko nyine mfite gahunda yanjye yo gushaka umuntu uzandemera. Uzakuremera. Eh, kundemera ubusiro bwa nindi hasi. Eh, kundemera si bibira abantu. Uriya mukuga ne wandemera akora muri banje hari ahembwa ubudesa, azaba yishyura iyo nzu, nanjye ndaho ngaho staraguringa, urukumva, nza niga umugabo ngigira dendo, ariko ntishyuye inzu. Je suis un homme. Kuri ako ruvuye tumugwangira akora nari ngiye kwicarira nkininywera bye nandi makosa raho nga rero mudama aranda ati mu byukuri umugabo nari ngivi cyangwa ngifite amavuta nari maze nkine kwamenye bibiri na kandi nyugurutse amafami urumva noneho nari ngivi cyangwa ngo urumva kare maze imyaka ngandi mu mugi nyine nki 10 gurutse aho nga hafi aho nga gurutse noneho nari nifite gutuza nambira umuntu ngo tuzabamenya. Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu ikibazo mwicacye mwikibazo kandi zarangira icacye niki imana imbwiye ehe ngihuruhimbi bose ko nabara batarumpaga imana kabikani uzuriranamo ako nakagapapoti nuhu bivuze ati mubwiye ajye hari imama bakurebe yareye ikweto rambaye yareye ikuntu usa ati wa mukozi w'imana ntago waje imbere y'aba bantu usa gutya urumva ariko ubuhanuza ni bwose impano ni zose nyambira umuntu ngo ntabwo uje kunzamura nimba n'ikintu mpaye ntuje kunzamura ahubwo uje gukomeza amaboko yanjye kuko arahagaze izashimwe cyane ubu niyo wabona amavisi igihumbi uje kuzamura hari abandi banyuze hano hari n'abazahanyura iyatangiye umwe mwiza kuri wowe nizawusohoza mu izina rya Yesu ntaganyije kuzamura si patike mita kuzamura si runaka ahubwo yavuze utangira icano niyo yakuzamuye ngiye rero ndyo mbwira abantu rero nta muntu uzamura undi yaba nzambwa asahanga hambandi imana igenda ijye n'igihe cyacyo cyashyizweho kabisubiremo nimba numva gashaka kuzambwa n'abantu iyo myaka ishize mfite abantu munyamakuru ntibari bahari kuki ntazamutse mfite amahitaje nuko imana yavuze ngo Joweli uzarya wambare muri 2020 uzamuke ugende amahanga maze ibihugu bya Afurika 12 maze kujya ninjiramo ahose kandi imbere hose sinigeze mpinjira urukumva sindagiye byibura sindabigeramo sinje kwiyemera hano ahubwo bya Afurika mbigeze mu 12 ariko ntago mbigejejwe mu no kuvuga ngo n'abantu banteruye ahubwo Imana yakuraga umugambi wayo rero n'uyu mugwe agomba kunyemera kuko yambonaga Imana ukizuyaza ngwemera umunyamavuta umuhanuzi w'Imana bandi mu gahinda ndetse n'amarira kuko hari abo twanganaga icyo gihe bari bafite indi myumvire kandi uyu munsi wa none bakaba babayeho nabi kandi nyembayeho neza urumva ko pasteri atubwiye icyo wamukundiye ni pasteri ubitubwiye ariko n'ubundi we tubwire n'ubundi rugendo rwa mbere rwo gukunda pasteri akenshi muri no minsi abakobwa benshi baragenda bakareba koko abasore nko pasteri yabivuze ngo yashakaga umukobwa uzamuremera wowe ntabwo umusore uzakuremera mu byukuri ntabwo yari ari mu nzozi zawe hano hanze abenshi bashaka babaremera ariko ngiye mu buzima bwanjye nkunda kuba nakwigira buriya wa mu buzima bwanjye namye ntekereza ko ngeze mu nzira imikaro
igipangu cyiza nkagera nkashakwa n'umugabo ufite imodoka igihe cyose mu mutwe wanjye natekerezaga ko uwo mugabo azansuzugura cyangwa se ko azabinyurira ko ntacyo nshoboye rero niyo mpamvu rero mu buzima bwanjye kuko nabonaga benshi babijemo bakabiririramo bakagira gahinda bakabigiramo gahinda nge rero bituma rero erega biranoroshye nuko ahubwo abakobwa ari bo babiremereza nibo barimo bariyicira ejo hazaza ubundi ntabwo umugabo ugiye gushaka ntago ari ufite ubuzima ahubwo ubuzima bwawe bufitwe n'Imana mu biganza byayo iyi Imana yakugeneye kuzabaho neza ubaho neza kuko nashoboraga no gushaka n'umugabo kuko ngiyewe hari n'uwo nanza ayafite afite amafaranga rwose ameneka n'izo modoka ndamwanga ko ntace zimeze gutya imbere yanjye ariko izi saha uwo bashakanye nyuma nawe yaje kuza kujya mu marira buriya rero icyambere rero buriya ni Imana navuga ngo uyu mugabo cyambere namubonyeho Imana cyo ni cyambere icyakabiri mubonaho guca bugufi ikindi cyagatatu mubonaho kumbwiza ukuri buri umusore yaza akakubwira uti ngiye mu ikofi yanjye dore mfitemo ibihumbi bibiri kandi ibihumbi bibiri nabyo ngiye kubituma mu ifi nyikwakiremo nta kindi kiri inyuma y'ibihumbi bibiri kandi ndifuza ko tubana uwo musore wamunganyije ugize amahirwe nawe uri kunyumva uwo musore ukamubona niwe buzima bwawe ejo niwe buzima bwawe ejo kuko umuntu utazakubwira ngo ngiye ngo mfite bene wacu yarambwiye utumva n'ubukwe bwanjye na invitation ntawe nzayiha kuko inahanga hasima vuka nge mvuka icyangugo n'abantu bazanzira mu kwe ntago mbize n'Imana izabitegura njyewe n'ubukwe bwanjye nta amafaranga mfite tariko icyo nsiye nuko nidusenga nge nawe arangije arambwira uti pfukama dukora bije y'ubukwe arambwira uti kandi ntiwisondeka ibintu byose ushaka kubishyireho tuyipfukameho uti Imana izadutabara ubuse uwo mugabo we wamwanga uhereye hehe nge rero mu mutwe wanjye nari naramajije guteguramo kuko nari naramaze guteguramo yuko ubutunzi budatangwa n'ababyeyi ubutunzi bwatangwa n'ababyeyi ariko umugabo mwiza ntabwo wamuhabwa n'umubyeyi wandangira ukandangira ahantu ndi bugende gukura ibirayi ndi gukura amafaranga ariko nagwandangira umugabo ngewe rero kuko ngiye nari mfite Imana bakobwa muri iyi minsi na abenshi ibintu by'Imana babitaye hiryo ntagashaka kumva ijwi ry'Imana ahubwo ashaka kwiyobora niko rero ngewe rero aho ngaho niho hantu nabaza umukobwa nkamubwira ngo wowe ahubwo umurongo wawe banza wumve icyo Imana ivugana nawe nge nabaga mu murongo w'Imana nge numva nyashaka kumenya icyo Imana ivugana nanjye kandi hari ibyo Imana yari yaravuganye nanjye yari yarambwiye ko izavugaho umukozi wayo kandi akaza aciriritse niko nabyita ari umukene ubundi twarangiza tukazamukana ako kantu rero niko nubakiyeho konyine nge y'Imana ivuze nge bivuze ku buzima bwanjye byabe ndi bajye bavuga ngo ngewe nge y'Imana ivuze ngo ahanga ngiye yatubwiriye se ubundi ngo yarakoze impamvu itakoze nawe ubifitemo uruhare nge wiyivuze ngo nzaguha iki nicyo ngicyo nicyo nyenda nubakiraho nta kindi kuko yari imbwiye ko izatuzamurana ntabwo nagombaga gutera imigeri abo bagabo bandi rero bari bafite imitungo n'ibindi nge nabonaga atari size zanjye pasta nta gihe mu gutereta kenshi abasore hari ubwo twicara tukareba ko mu buzima bwa gisore ibyo turya ntibiduhagisha ariko se ninza n'umwana w'abandi bo mu bakire cyangwa se wavukiye Kigali njyewe navuye mu ntara ntagiye nzamwicisha inzara nta gihe wajyaga wumva ufite ubwo bwoba njyewe ntabwo munyamakuru buriya njyewe kwa nakuze mu buzima bubabaje nzaguha n'ubwo buhamya usabunyuramo ntabwo yangira ubwoba mesi na boga ata akura ko mesi kwena boga ndugu yangu sike vizuri mesi na boga nari cyo kintera ubwoba njyewe yandi uka nigeze kugenda umunsi umwe nyine wambwira ngo hari ahantu hari umuntu ushaka kugira nabi namubwira ati ashobora kuba uyu musore ari ngiye ari bugirire neza reka musange wabyumvishije nta mugiye nabi igihe cyose ashobora kuba ari cyangwa yanasinzire nkamunyuraho urukumva rero numvaga ko ugiye wena mfite amagambo kandi ikindi burya ndambwira abantu ngo nagende kuri bibiliya biraba nta muhanuzi uzabura icyubahiro no kandi icyo cyaje haba haje n'umugisha w'Imana urumva nta muhanuzi uzabura icyubahiro mugo bandika hasi arano mu shuni nka igigano ati cyari cyari ndava ku ituro bashyira hasi urabona ngo niyo mpamvu mu byibushye amatama nabati kwari kwabyi wase hubwo
Mwese kwahanuye baturwanye. Turirimba baturwanye. Turonga baturwanye. Tubwiza baturwanye. None musi turiho. Kuba ukumishwe simpoye zagaca. Bibyo byumva hano byumva hano. Nuvuga ngo niyo nyamwira abantu ngo Imana yiguhishe mu mababa yayo. Haleluya. Ntabwo ugira ubwoba. Ntabwo uhinda umushyitsi. Ntabwo utinya. Ya gutinya ibizakubaho. Nge nzi ko ibizambaho mfite kanwe nkuriyo sibyo. Undi hano. Abari kwa ati mu gipangu hano. Ariko kubera dufite ibangu mufite umutekano. Nta musika uhagaze hano. Aho kwabonye se? Ariko tuvuga ngo dufite umutekano kwabwira kuri igihugu. Kwize ko tuwufite impande zose. Kuko kwabwiye n'umugabo. Wumvishije. Noneho rero natwe yo dufite ijambo rya nyiri ijambo usumba byose. Twanepa. Nari nzi ko nzamutunga akarya akagira fresheri akazana isitotora nuko bameze gutya fresheri zose zose nkamuhata n'urukundo maze umudama agaseka akibera nk'iki none nawe kubita amasengesho rero yoyoyo atuye n'umpase hano no mu ijuru uyu nguye urabyumvishije rero iyo giye turi mu ngubu ngubu mfite ni njye mu pasteur uje kurangiza abapfumu. Et on va couper les jambes, ça vient chez nous, ça vient tout à l'heure. Il n'y a pas de mouche qui est jeune. Je crois qu'ils ont fumé mon guan. Ninjouche, à fumer, par les courriers, ma frangue, à mon voix, Fougaho. Partout, c'est un gérégé. Alors, ma croix est mon fumou, il y a déjà quoi passer, il y a moi, c'est un gis, à Kayoua Foug. Comme fumou, à mon fougar, à mon terrihem. Rukum, alors, ma croix, à faire ma fumou, à mon gars, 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 kuramba bihura n'ubyumupfumu abyumvishije byamagwa n'ubyumupfumu ngo paste nge simfite ihembe nge simfite prison nge simvuma nge simvuga ibintu bibi mvuga ibyiza yamara kumva rero ati hati mana yanjye uri mu paste wa kimisagara akakubitwa n'ingwe akamutwa byinshi cyane abyumvishije ariko no dushaka ko noneho ntibakeze abami babiri noneho dutangire twe turi mu kibuga buriya munyamakuru mutangire mukoresha interview abantu bafite gahunda nabo mubumva nimba nk'umugenzi hano sibyo nje nitwa urambonye hariya ni ukuvuga ngo zikosa hano uhita ubwira polisi hariya bakantangatanga niyaho nakwisha plaque zanjye zo zizabonyekana wabyumvishije cyo cya mbere mpereyeho ikindi aho ntuye ndatuye none umuntu ariko ngo pasteur yaranye ibyo pasteur wagiye kumurega muri ribu akishyura amafaranga yagutwaye yawe ariko ntumusebye ntumwandarike imana ishimwe cyane abayesikuru barafungwa abajura barafungwa nimba yaje akwesikuruka telefone yawe akwesikuruka kamera yawe laputopu yawe genda ubibwire inzego ako uramuzuza haba mwahuriye mu buvumo mwahuriye mu buvumo mu butayu nta kiza kibayo nyemerera mana tugendane nawe mu butayu nta kiza kibayo urumva uwo muntu muhure kwanyarira kizabonwa ibyo byose kandi muna wagiye wijyanye hari umuhanuzi kujyanye niko mu rugero bishop runaka bara bishop nkunda cyane kandi nagiye nigiraho aha bishop akubisha imyaka 2020 nta muntu urabagiriza ubusambanyi urumva abishop kuba bakomeye abo ngabo nta muntu urabagize ngo babibye umuntu muzehe imvizi bayuruyenzi utarumva ngo bishop yafushikara ku ngufu cyangwa yibye none umwana arazaya ngo rikakakakaka ati turamuhanuza ati ejo yaranyibye ngo aranyoza umubiri wose ari kongadre de France mu izina rya Yesu aho barindwe turabavuma mu izina rya nde rya Yesu rero abapfumu rero niyo mpagurukiye rero wacyumvisha icyo wakimbaza icyo kibazo cy'icyo abapfumu kurumva ko barangiza hari ikintu uvuze cya deliverance nicyo nshaka kukubaza ariko deliverance pastor nubundi kubera iki ari umuntu uheruka kubona ari kubaza ikibazo kubera iki abantu bakora ya deliverance bataye bayikora abakobwa bafite inenge cyangwa abakobwa bafite amasura mabi bon ngewe mbibona hano ntabwo mbibona hano ku binyamakuru babyivugira ubwawe niyo mbibona ntabwo ndabara ko nyina namubona mubonye ngewe nafata namuvutagura uko umuhanuzi w'ibinyoma bicishwa amabuye muri kumva umuhanuzi w'ibinyoma ushobora kwambura umugore ngo deliverance gasiga amavuta mbibonye bije mu iyi minsi uko hari kuzindi ikoranabuhanga ry'abadayimoni niko ibintu biri guhindura ako kera mu gihe muri za bibiri gutya hafi aho ngaho bazi mama hari ubutumwa mwe muri bakumwe hari ubutumwa tangiye kuza ubu ngubu rero ngo deliverance yambwira umuntu inani intama ziyurirana ariko umushumba w'uri intama n'umuzimu
mwemugira abantu ntama zirurirana urukumva akobweza ahantu umushumbu ziragiye azurira nama hano rero nsige numva ngo umushumba yuri intama ya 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 intama byabaho umushumba kazi ayagira zakura zireba akumva umushumba yuri intama nama aya mahano yari hano rero ikibazo rero abantu bose bambaye pastor bishop pastor bishop oya aho ngo musenyeri cardinal imrani no na matitire azamuka buri munsi prophet yo hagari titiri ya no guhanura no abashinzwe abazita na messi abashije ngo abakene abahengamye iminwa abafite ubumuga ntabwo baderevurwa rero umuntu ubikora dufite abana benshi bafite ibikomere banze kwinjira mu isengero hariho nigeze kwinjira maze kwinjira basinjira mu ngo z'abantu cyane kubafasha mu ngo nakunda kujyayo nkabafasha ngakwa deliverance urugo ninjira kandi akaramba gakobwa kigira mu nzu hari hano Kimironko kajya mu nzu kari icome ngo kajya mu nzu noneho kagiye mu nzu ko kandi kabibwira iwabo ibyo yakorewe n'umuntu yonzerereze noneho ati wa mwana ngwino hano karasanga njye utaha ati ndashaka kuvugana nawe kuki umuhanuzi yakwinjira iwanyu azanye inkuru nziza ugahita wicomeza ukinjira mu cyumba ati niki ati ntubibwire mama ati mama hamagara abahanuzi ahangaha ariko ihamagayemo ikirura kintumira iwacyo kinkoresha ibintu by'amahano ariko niyo mpamvu iyo mbonye umuhanuzi rero numva mfite umujinya numva nabihirwa namwe ati rero ntukwambike isura kwese ntushyemo isura imwe girageza ugire ko tuzapfukenera abakozi b'Imana kuko dukenera ibintu ngenderwaho mu by'ukuri tuzabakenera mbivuze hano ni nunashinyi kuzamukenera munani mu gusenga zagufasha kuko kwahawe izo ngabire nyibibwira abantu mwana ati sibyaga ufite mwana ati yankoresheje ibintu nanze kubibwira mama nawe mbikira ibanga turi ku muhanuzi wigeze kuzana hano ni dayimuni nawe ati umuhanuzi abatuye uyu muhanuzi ati hoya numva ngo bahuriye ahantu ngo basenga sinzi we sinzagana kwawe mu ubwo buryo gutyo nawe ati rero iyo dayimuni rero babyumvuna bizungu bagiye kujya ababikora ubwo bagiye kundwanya nde bishope gafaranga yavuze ko ari kumurwanya abapasiteri benshi kuko avuga ukuri iyo tuvuga ukuri buryo uzareba kenshi nta muntu ujya uvuga ukuri ariko tuzakuvuga nimba uri umuhanzi ugatera inda abakobwa nimba uri pasiteri ugatera inda abakobwa ribu yirukanje kuba kubicanyi yirukanje kubaruzi yirukanje kuba kubisambo kubanyamoko abagambanira ibihu nawe pastor kwirukanje ngo uzize igitsina uzize amafaranga abantu yirukankanye telefone z'abandi babyumvishije niba atanze ubuzima nge nemera ituro ndaryemera ituro kuri tanga kacyakirimo mbivuze hano ariko sinemera umuntu wiba sinemera umuntu ukora ibyo bintu rero abaderevura abakobwa beza rero nta mwanya bagifite muri iki gihugu cyo kwa batangire bahunge batangiye kugenda aho bazagera hari ibihugu by'abasambanyi bakabihanganira bagasambanya abakobwa baho n'abagore baho ariko aha ngaha mu gihugu barakwira imishwaro ahubwo baragishiramo kandi bagera hanze nta kindi bazakura twarahangayikiye mu Rwanda kwabayeho nabi ni ibintu nk'ibyo ariko bahungishijwe n'amakosa yabo kuko igihugu cyacu turasenga Imana igaragaze turi abahanuzi batuje mu gihugu Imana igaragaze abaza kwica iki gihugu mu busambanyi n'imyuka mibi kandi iyo umaze kwinjira gutyo n'ibibazo biyaza mu gihugu ndabeshya mu kinyamakuru iyo tangiye kumva ngo abatambyi bavogera imbago z'Imana abayobozi bavogera imbago z'Imana abaririmbyi bazivogereye igihugu kirapfa igipfero cyinjiramo ibyaha ni ukuva rero n'impamvu rero Imana ibasore abo simbemera abo simbemera gahunda ufite niyo kurwanya abapfumu n'abahanuzi ameze nk'abapfumu urumva ni France ambura ahubwo njye ngiye gushaka ribi mbakazi nimba bashakira nimba bafite akazi kenshi nabo sibyo ariko nyine nzambashaka babyumvishije nzambashaka se numva basigaye barasinda bakituragura hasi ariko wowe biroroshye kubafata kubera ko nkatwe kuri tere tugenda tubakira ukajya kumva uti njye nakumvishe wowe numva ntumeze nk'abandi bande se
kibyihorere ubu ngubu nahuye n'abantu runaka akakubwira naho bari rimwe na rimwe ugasanga hari ndabuzi ti rwose ti sinarimwe sikabiri uti twaryamanye nk'inshuro zirindwi ntabwo yarambwiye ngo unyinkomeza muhe nk'imisi yo zirindwi n'umuzima azamvamo ngo nibwo umuzima ngo azamvamo ngicahaho kinjiriye ngo ntaniho kigomba gusokera ndabamaganye izina rya Yesu ukumva ukumva ni ibintu biteye isesemi ntanubwo ari nibintu ahubwo binateye agahinda ngo ni ibintu biteye isesemi ukibaza ngo umuntu w'umushumba afite urugo cyangwa se ni umusore yateresa yashatse umugore no guhindura ingo birezu ukumva ati ubundi afite umugore kimisagara batandukanye arimutse nkumvuje ngo bitabiri ndi kumwumva acacana ku ma TV hano bitabiri ngo agera ahantu akavanga umugore akabaye uwanje bagati babyarana hagushingirwa imana nikivuze uko imana ivuze ngo yamakumubyara yamakumubyaraho akabaragiye mboje kumva ushakwaza umuntu atuye Tinanje simbazi mwumva gute? Uwo mugore nawe ubwe ravuga kuti nanje simbazi. Eh, uwo baba. Ubasandrese nyine. Ubyumvishije? Eh, baza umuntu murasengana azi wawe araharyama hari abana bawe hari imitungo yawe muri rirwana ntabwo uziwe. Ntunazi nakomoka. Ntunazi ndahatuye. Ngo mwumva ngo ni umuntu amundangi numva atuye ikimironko. Kimironko shagana he? Nta. Numva ngo avukanga. Ibyo tukubice tubice tubice gira umuntu muvugana gira umuntu musengana nana kubeshya umenyeho umubariza no tuzacu muco ubwo buteka mitwe mu gihugu hano ibintu by'abantu bahanuzi mu byukuri byatesheje agaciro ijana ku ijana abakozi b'Imana nta bantu bakigirira icyizere abakozi b'Imana uramubwira nkuko mwabivuze atumeze nka kanaka pastor b'ibintu kuki bakoze Imana bari kugenda batagaciro biri kugaragara cyane ngewe kanihereho impamvu sizagata nge sizazima ndi umuhanuzi uhanura ibintu bisohora ndi umuhanuzi bava ndi kwihimbaza ndi umuhanuzi udafite inzira z'ubunyanga nivugiye hangaha ndi umuhanuzi abatagaciro nta kubari bafite ariko abagafite bakagumana bakagundira ubu ntiwambwira ngo arikibishopi wa musenyeri runaka ngo atagaciro agate gute senyi n'umukozi w'Imana ngo ntabwo wambwira ngo shehe mufite u Rwanda agatagaciro agate se gute ariko nimba hari shehe uje kubyara abana azagata ariko abahagaze neza ntabwo bazagata hehe se nyine bazi kujera icyubahiro cyawe ngo kigora abantu n'ukujera icyubahiro cyawe kukibona ni kimwe n'ukukijera ni ikindi abyumvishije rero abantu benshi bazi kukibona bazi kukijera kukibona biravuna kugira ukigereho none ama kukibona nabwo kugira ukigere bikaba ibibazo n'uzasa ngaho mbwira umuntu ni umudamu azi ko umugabo we ni ministre urumva yakibonye kugira kijere agahaho kubita umugabo inshi ari uvuze induru umugabo wanjye yarananiye akakikuramo wabyumva umugabo ni ministre cyangwa umugabo ni pastor sibyo ni ahagaze mu cyo cy'ipastor ni usanga ikurya madeni hehe mu makaritsiye guzaguza udufaga guzaguza udufaranga wabyumvishije kukishya byamunaniye kandi upasteri niyo cyubahiro imana imuhaye niyo mpamvu nawe tubonye isashimwe cyane rero bira bintu nta muntu uhagaze neza uhamagawe n'imana uzatagaciro no kasubiremo no nta muyobozi watowe neza watagaciro mu gihugu hano ahubwo umuntu waje afite ibyarangamiye imana izamutamaza izamutamaza use nimbuzi ko nyine ureze gitifu nyoboye ari ngiye uha serivisi kwankankamira ubwo ari imana gushyizeho ugomba kumbwira ibyo ukwiriye kunkorera ukafashamo niba uri kureba pasiporo ugomba kuyimba nawe pasiteri nimbuzi ko gusambana ari icyaha kwiba ari icyaha guheheta ari icyaha ubeswa ari icyaha ugasanga ni wowe imana ishimwe cyane ni wowe uri kubyikorera ndabwira abantu njyewe nigeze kwa test nakira abantu muri biro reka ndebe imbaraga afite njyewe uri kumva nshyira ikibo hariya wabyumvishije kuko kiri muri bibiri ndabyemerewe biri muri bibiri ibyo nkuvuga reka mwajya yinjira mbwira ati ituro ntavuze ngo zana 500 zana miliyoni mu byumve neza umuntu wa mbere arinjira
pasta mwiriwe ndamusengera ataha ndako arinjira murakoze muhati pasta wanwa amata ashiramo hariyo uwo ni uwa mbere undi arinjira arayabwa yitahira ngiye kurira mu kibo nsanga he mu 20 wabyumvishije 20 udafite umururumba wo gushaka abagwe gusambanya ushaka ayo makoti ya buri munsi uho uhinduranya ujye ku macano ushaka kwerekana inkweto na modoka arahenze ukabati ngiye 20 mfite akamodoka mfite inzu yanjye iyi 20 imana impaye narega ni cyumweru simfite umururumba wabyumvishije ariko no kugira umuntu ndambira umuntu ngo ntaga umuntu azahaga umuntu meze nk'iziko ntajya haga mu pastor meze nk'iziko urazahaga bazamumeneramo afite imuka afite nkiramo twaranye mfite ayijugunye ati imana iramye wose kagira muri kwa abantu bose bakiririse abaguze yindi nawe ntaga yatunga nawe uwo muzimu yamuhaye amuzana nirari umuzimu yamuhaye amuteza nihari yo kuyasuhura kuko mari yabuyiza ira faida ubutunzi bw'ubujura nta nyungu bufite urumva uvuga ngo nimba ndanyuzwe ndi gushima mfite imodoka kandi ntagari ya grave wabyumvishije ariko noneho shako ati mana we ninyuze hariya tini nani ni bishop runaka afite iyi raje urufa tini kandi kambare ngiye kwiba runaka miliyoni 20 urumva deja nange nta kintu bimariye ndayibye nyaguze Range Rover mvuye kuri yandi ntoyi ndi kuzamuka mu mafaka ko mugakiza sindi kuzamuka rero abo bantu ameze gutyo imana igiye kubahereza gahunda yabo igiye kubapangira nka byatangiye ubaza bakoze imana basigaye mu gihugu hano wababara ahubwo ndi kufite ubwoba amabindi ejo nabasinze muri Nigeria nsanga baruzuyeyo bati mbanda babonye bati batushaga inshuro 20 busengero nite cyurisige abaje sanga za Uganda hari akajya mu rusengero aba utekeze uti mu rusengero cyari komanda uzaba ari abakozi b'Imana turi mu church w'ibihumbi 10 aje hano ubwo Imana tagiye ku 10 Imana yagenda imanuka nite kiri gusaba gutegesha nayo bari gutegesha ngatwengewe munyihanganire ndaterwa amabuye ariko nivugisha ukuri ab'ibihumbi 10 bashaka vye wite bagiye hano ab'ibihumbi 5 bashaka abagabo bagiye hano nagezeho amatwenzi nagezemo abashaka za visa nabo bazi hano ubwo babitewe gatanga tirimo ariko giti kamanuka ikagera ku 5 ikoti kamanuka 3 ikamanuka kajya ivango itikirisi uyo kimironko ari kukinamba hari uyo kimironko urumva niyo ugiye ugasitishwa n'isigitiki hari abanga imana iravuze ngo wihangane mugabe n'itiki muri gabure izakwishura igenda ibasaka buhoro buhoro ibasaka ibacurika ikabafatika mucurika ikamucuncumura kugeza ubwo imana meze nka vole sinzi ntagari yo mwishuri dukorera iyo ni ya indi y'amafaranga iyo abyumvishije gutanga ituro gutanga igitambo wabikura watanga ishimwe n'uburenganzira bwawe ariko none nta gucurika hari umudamu ejo wambwiye ati pastor umuntu yari ampano numva ndishimye mpa kumuhereza ituro y'ibi 200 ngiye ubwanjye atabimbwiye umutima ariko ngimana iramubwira ngo hari inzu yine nziza yetaje ngimana iramye ku konti yawe ndabona amafaranga ngo mpeza 3,000,000 umudamu ati imana itabonye kuri ana sengi saa mbiri iriho urikumva ntayo nkimuhaye none mbise mwanga urumva imana itabonye ko iri ku nsebe 3 ndana sengi saa mbiri iriho ntayibwiye ati none yihangane nayo bazi nyashake igihe nzagezaho zaze kuyasaba ati kuri namutegure ko ngiye kumuha ituro kugira ngo yasengeye neza nishima ndanezerwa numva ngiye kumufasha ngiye kumuha ituro uwo mwanya ndifunga neza naribika ndabati muri gure mu muceri mvire mu rwagende n'imana imbwiye ngo ntange 3,000,000 mfite 1,000,000 kuri konti imana ntiyavangiye ubwo nusura kure uri ibase n'imana ivuze uta 2,000,000 urugero nuje mvuze ndikuri nabivaza ubwo ufite 20 ndikuri nabyumva ngewe nabeshara ubwo ufite 20 none ivuye 3 konti dayo sibone igiceri cy'10 urazikura he naho rero abahanuzi benshi bafatiwe abadukurikiye neza namaganye kwa dufite ikiganiro cyacu nacyo cyabyo birubaka n'ibyo biri kubaka abanyarwanda umupfumu we ako n'abapfumu nabo tubamaganye nyine n'abapfumu tubagiye uko nabo bashyira amafaranga n'amashini n'ibindi bitamba
umudamu umwe gushika aho ntuye hirya hariya umudamu ati ntarakumenya ngo ufashe ati ndaguhangahe umuti yiki se nyine ngo urabona tugiye kuba ku bantu nyine babonekerwa abamenyekerwa ati gasambu karangira n'ifite inka y'imbyeyi ati umupfumu yayitwaye none we bo babite kwa bonekerwa bashe systeme yo kwishushanya nabo nabo bava kwa bonekerwa nabo ngo ni ati no mu kuboneke ko tumbira ku yaje yampaye imiti ndari gata iyo nzarenga mu rugo ambyanga imana ibifashemo numva hari ho muhanuzi nanga ati umatini uhagana ambyinga inseso cyase kumuvuga cyase kumuvuga nkiza ahantu gutya runaka nambwa ati ati ora diamond rero nge singurisha ndasengera abantu gahabwa umugisha noneho mbari iturira mbiki hari ntago nge ngurisha impano yiki y'Imana noneho rero ikimba baje tuvuze rero ngaho tubamagane akuntu bitu kubamagana n'ubu kwabatangiye kwatangiye gahunda kubamagana n'ubwo bari buca umuntu intege niyo bantu bambe bihutira kumbuga bafite n'amafaranga bafite amatelefoni ahenda ati yandika ati umupasiye ni fo kuko navuze iki inzira zabo ariko ndagira ngo mbwire umuntu wese unyumva nge navuye kure kandi ndagana kure nge nemera kuko ntunzwe n'ituro ndahisha abantu akora ikintu ifite imirimo nkora y'amaboko ntabwo nkoresha imbaraga gutya ndorora nayo nako n'akazi k'amaboko akunda kuri akita nako n'akamaboko ndahinga ngiye mpinga mfite imirima yanjye ndabatikanye hingi yingi nshyire nk'imyumbati nshyire ku isoko mba mpingisha ibihumbi byanjye nka 100 ingahe nkareba icyo uzavanamo urumva nabyo ni byiza kugira ngo nabwo ubutumwa budapfuye igihe ntabwo ari aturo numva ntigire ikidya y'umuntu kumvana narya n'umuntu n'amatelefone yiwe igihe ryabuze yabinakuye mu mibamako yanjye bikanyukipa bikamfasha hari igihe aho mfite urutoki rwanjye iyo bimaze gukura barabitema bakabajya gucuruza imineke za bafiya bakabifashamo wabyumvishije ariko noneho rero bivuze kuko imirimo nkora atari kwamamaza Yesu abyumvishije imirimo nkora ndahanura imirimo nkora nirukura abadayimuni ariko niyo nayituma igihe abantu batabanyeretse kuba ari bumfashe batanga ituro sinje kwandavura Imana ishimwe cyane rero rero icyo kiganiro tukivugeho akatubabwire ngo barakirama ikintu no kudusambanyiriza abana irama ikintu kudutwarira ibyacu irama ikintu yo kugira ngo bahanure batatumwe n'Imana ntago ari byiza bari ukuntu bashaka abahuzima basange bahanure neza bazabona umugisha bifite umugisha ibindi tukora bifite amafaranga bivuze hano mu by'ukuri bifite amafaranga bifite icyubahiro bifite kwemerwa bifite iki kambisubiyemo byumva byose ariko bikore mu nzira nziza basubuse nk'abagabo barahangaha abapagiri bacu barahangaha ntibarya se ntibambane se bafite isaha modokari ba beni hini ba rikiwareni ba kayanja ba hakande bakomeye ku isi hano hari ubahinya yumva ngo bakoye telefone y'umuntu yumva ngo basamanyije abagore se nkubwiye gukorera Imana nkubwiye gukina sinkubwiye gukina nkubwiye gutera imbere ahubwo ariko mu nzira nyayo bibiri kwemerera n'umurongo leta yemera mani uhabwe icyubahiro rero byari biba ngombwa ko nibyo ngibyo nabyo tubivugaho reka tugaruke ku kiganiro cy'umuryango reka dukomeze twarimo tuganira murimo mutubwira uko mwamenyanye mama pasiteri arimo atubwira ukuntu yagukunze kuko yabonaga Imana ikurimo yatubwiye ko hari n'abasore bamukunze mbere bafite ubutunzi ariko atabahisemo wowe kugira wemere mama pasiteri wumvishe ijwi hari n'abandi bakobwa se mwabanje gukundana mbere yuko mukundana nari ntangiye kwinjira mu mukino wo gukunda nari nkunze nk'umwe umukobwa umwe
bita mbona ko ntabwo ari yakundaga bitwa abeyikare bitwa abeyikare si uko ara pesa kumupa umuhoga nakoze test ndamujyana ahantu mu ahantu umuhoga wa mbere ngezeyo ndamubwira ati ariko bagukoreye brochette ariko ntagafika ari hano ndabwa tose ku research nari mfite brochette amyo ntagafika ari hano ndaso ngiye kunyara ngiye amucoma ati emira aho gahari ako nyihangane uze kuza kumuhakana ntacyo ndiho ndagwa senyisa hanje kusaba ibintu bihenda ntasize ikibanza ntagari uyu nguyu ntagari wa mbere none rero nza kuza kubona uyuwe imana imuvugaho iramunyemeza irambwira ati dore umugore wawe ndavuga ati ari umukene ni cyambere bujya mpamvu ubukene ni umwako kambibwiye abanyamakuru imana izabarinda ubukene uko umuntu ashaka gushaka inkuru kuba amafaranga 2000 wewe ubukene bw'umunyamakuru ntibizabeho mwebwe mu izina rya Yesu urumva bazaye barinde ndagukorera amakuru ku 2000 tekereza nawe ukibaza 2000 se biramukize iki ni bwa bukene nyine ariko umunyamakuru ufite imbaraga no niyo muhuye ubonamo confidence wabyumvishije n'umupasteri ubu rafite ubuzima ntahungabanywa n'2000 ntahungabanywa n'ibihumbi bingahe kuko afite iki ikimana amuvuzeho imana ibashingira intahe rero nge rero iyi nta mafaranga yarafite uyu kandi cyambere ari umunyeshuri nange ntarafata ugafaranga ntangiye ubuzima ko naguri pantaro naguri ishati urumva rero nifuza ko nange konti yange yabyibuha urumva numva nabona abona senjaga abakobwa benshi ibi byima mbyo navuze bifite icyubahiro nakira nk'abakobwa byibuze abakobwa nk'icumi ku munsi ngakira abadamu nka 20 ku munsi abagabo nk'icumi ku munsi kundi ngo nakira abantu gihe uvuye ibyumba bavuye hose hose urumva rero habaye mu masu atandukanye n'akazi gatandukanye akazi uyu we ntabwo ari mu bantu nashyira ku murongo wa mbere mvuga ngo ngiye kumugira umukunzi kuko cya mbere ni umunyeshuri cya kabiri nta wabo bafite cya gatatu nta abazi bafite za konti ake zabo profete Sashimwe ati harya wawe harya wawe hari parikingi urakumva mariko yakodesha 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 hano kuri kafe unakodesha kuri kafe ngaho na niyo yanasanze nyine akazu kanjye karaho nkakiramo nyine abantu baza kujya bahanuza bafite icyubahiro birabi byagiye kuza hano noneho babamara birabi byakira muri za 2000 rakanga muri za 2000 hongeye kuza kuntu bakwizeraga yego bikonje bikaza ubu bakwitegura amada urumva none urumva ngubu none ni supu none yewe kwakira abakobwa icumi bakira mu ntebe zawe ukwakira abadamu icumi bakirira mu nzu wawe ukabakira icumi bakirira mu rugo rwawe nta muntu n'umwe uvuga ngo umwaka ugashira uwa kabiri gahatu kane gatanu ati pasi yampungabanyije ibaze nawe iyo shusho umunyamakuru ubu ngubu byashoboka ubu basigaye batinya ubu ubu ngubu abakristo barabatinya abati ninjye yose arabaza ambwira ati mbere yo kubonana nawe bawuze kwanza imiliyoni ntayo ufite mbere yo kubonana nawe baza kwanza ukora ibi ngibi rero imana iramunkundisha tugeze ku mana rero ambwira ati Joeli uriya mugore murongore azaba umugisha wawe Joeli murongore azagufasha mu iyerekwa ryawe nanjye nkinangira azamfasha nta kintu ufite gute nta mafaranga ntaki nta buzima irambwira ngo nimba ari njye umuguhaye ntabwo uzaba mayibobo uzaba umukire uzatera imbere uzogera uzajya ibyo byose ndabizi umudamu wanjye nari umusitari ku maradiyo muramukurikira ku maradiyo narabwize ni pasiteri ukomeye muri igihugu hano ntanyeganyezwa ku maradiyo bamukurikira n'amacane yose bamukurikiraho isanga bya bindi rero ni umugore umfashije mu gufasha kurira imana ni umugore umpaye kuraje yawe mwami duciye bugufi utubabarire
naciye bugufi.